Ntabwo njye ngenda n'igare pe, wihangane. Aya rega, uyu nguyu abana bari mu kazi ubundi. Ngaho reba igare ry'uburyo rishaje n'iki n'iki. Reka twigende, ariko wegere hino, wegera hino. Moto noneho ndabona wazanye ikosora ndagaza, harya bayita ngo nguki iki kimoto cyawe? Gorira. Ihoni se rivuga gute? Eh. Bari ku muhanda. Ariko njye mba mfite ikosora irenze kurusha ibindi. Cyakoze mbashe kumirwa. Ubundi bagahita bava mu nzira bose bumiwe. Utuse two ni udukina. Utu ngutu, utu ngutu ni ibanga rya nyiri umuntu. Ahubwo urabizi igihe cyose mba niteguye. Uri kwinywera amayinaki. Ndi umurokore, abarokore kare bo bagoswe banywa ama energy. Aho harimo iki? Fasha, fashaho gatoya. Ufashe? Oya, kugufasha wapi? Hafi, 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 hafi. Aho se uba wazirayemo biba bimeze bite? Ubuse uri gutwara abagenzi? Ahubwo nafite akarori, nafite agakoni, ntabwo nanagutwara n'umuntu n'umwe. Reka. Ngomba gutwara ndi mu kinya, meze neza, ku buryo rya gare ngera ahantu haterera nka ka gasozi bazamuyeho Yesu cyagiye ku musaraba w'i Golgotha. Urumva ngomba kuhagera nka nyonga, bakagira ngo newe n'imizimu. N'abanyonzi barahaga. Abanyonzi noneho. Ubwo ugiye kwihitamo nurangiza utwara abagenzi. Moto, fasha nkwereke. Hano harimo akayenaji gusa se? Yakora akayenaji ko nasomaho. Somaho tuhite tukavangira. Niko karimo konyine. Ubundi twica abazimu. Niko konyine, ntabwo ndavanga. Kano ni akayenaji. Ugiye kuvanga se? Uretse gato nkwereke, ubundi twica amadayimoni, ubundi dukore akazi tubone amafaranga. Sasa rero mva nkubwire. Ahubwo umuti warangije kuwica, njyewe n'aba bavandimwe b'abapolisi bari hano hanze, akira ubwo urinywera wewe, ubwo sinzi ukuntu uri butware abagenzi bawe. Umva rero, niyo mpamvu nta bagenzi uzapfa ubonye, uzajya ubona ba bandi bo kuri sayidi, ni sayidi gusa. N'umunyonzi ari ahangaha. Oya, umumotari ntabwo ndi Reka. Ndi umumotari nyine wa wundi. Nawe urabyumva, ntabwo Ategereye ubaga isereri. Ndanyunga ukagira ngo nafashwe na ya mizimu yo mu kuzimu. Reka da. Hari icyana ejo hari icyana natwaye, ubundi kirambaza, ariko ubundi imbaraga uzikura he? Ubwo ntabwo ukoreshwa n'ab'ikuzimu? Ndavuga ati ni abakurambere nyine baba bafashe. Noneho nawe uri agatangaza wallahi. Uwo bagenzi ugiye kubatwara. Nibagiwe ko nakavangiye mu ka energy ziba zabunyweye. Reka da. Ariko se noneho ugiye bafite ibibazo. Akira, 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 soma. Oya, ntabwo hano nasoma. Aha ngaha ntabwo nasomaho warangije kuvanga n'ibyo byuma. Ntabwo ari kenshi, somaho bana, ntabwo ari Wapi kenshi. wapi, ntabwo nabikora. Oya, yumvise vitesi iriya ni vitesi mba. Ni ukuzishyiramo se? Ni kuriya. Mbese umwana ko ndiho abagenzi babuze uyu munsi, turarya gute? Bagenzi bari buze kubona. Motari, motari, buriya ntarakadukora. Abagenzi icyo Icyapa bageze cyatubanye he? icyapa nyine Abagenzi ntabwo- bageze he ko batazi? Ya, icyapa cyatubanye icyapa. Cyapa shabya. Iri zuba se noneho mwuka byarumwe. Umva ngutere story rero. Nimugoroba ntwara icyana cyana gifite nyashi ya yindi ya danje, kirangi cyangwa ngo cyankunze sha, ndagira turi seriye. Kw'iri gare ryawe? Kw'iri gare ryanjye. Avesi. Barankunda ngo ngwino urore. Noneho nawe ati niba wankunze nyine, mu rugo mfite buri kimwe, nubwo ubona ntwara igare ryagoswe, ariko nyine ngewe mfite ubwonko, twijyanire mu rugo, urumva? Nawe arangije, nawe niyanyangira, arankundira. Uzi tugeze mu rugo ngo byagenze bite? Baza ngo byagenze bite? Cyane, noneho umunyonzi arahawe. Uzi ukuntu byagenze? Yamenye ibizi bishyushye. Noneho uragatangaza, ariko se tureke kubeshya, nk'ubu umukobwa uza akagutega nta mufariso, intebe yawe ndabona iziritse imikoba, iri gare umukobwa urijya, urumva ni ba bakobwa nyine ba bandi bamwe, ubwo se nabita gute? Bamwe nyine barangiye, nabo barangiye. None se ari wowe urimo uranywa ibyuma, urimo uragira gute? Nawe ibaze uwo mukobwa uraza, cyakora wenda bashobora kuba bagukundira utu tuntu n'utwanwa n'uturinete hano ndi kubona, wenda nitwo barebaho, naho ubundi ahandi hose wararangiye sana sana, nta kantu kazima wihagarariye. Ariko buriya reka nkubwire, keretse nk'ubu hano haje icyaha, Ndaje nibwo nkwemeze. wahita ubimenya. Ndaje nkwemeze. Reka se. None uranyemeza, n'ubundi abagenzi barajya kuza warangiye, urabona? Akira. Fasha. Yakora wenda kano ndagufashaho, ariko Ahubwo se ko batinze, bari hehe? Ko batinze ra? Ndabona Imana igiye kuduha abagenzi. Akira twitwarira abagenzi. Mutete mugeraho mani ntari wasi. Shefu. Ni karibu, ni karibu. Wa mumotari urenze mu mubumbe, wa mumotari urenze mu mubumbe. Ku mucyo. Akira, akira. Makeya cyane. Akira, ngwino tuvugane, ngwino. Turavugana. Nangahe we mbwira? Icaraho ni 1000. Ngwino ariko tuvugane. 1000 ngenda guca make, ndagabanya gatatu. Ngwino tuvugane. Ni 1000 wangu. Tambuka uze tuvugane ariko. Yakira 800. Oya, banza unasume ariko. 800 tugenda. Ariko se muragenda mwese mwasinze? Twagiye. Nta nawe rero, muragenda mwese Ni mwasinze. makeya, ni makeya, ni makeya. Ni wowe ugiye, ni wowe ushaka kunywa. Uri kunywa ibisindisha bimeze gutya. Nta birenze. Kanyanga ni iki? Okay, ariko kararyoshye. Ugiye kunywa ra? Ngiye kugutwara, akira. Ugiye kunywa kuri gare? Iyi mikoba se niyo uri bumpambize ngende umuzigo? Ni 300. Akira, somorosha. Ngo ni 300 yonyine. Ni 300, tunagenda tunasangira ture. Nuko nsanze ari umunywanyi, nuko yagizemo n'akavanga. Mata. Rwose kandi harimo n'akavanga. Reka tuvange. Amaze iminsi avuye Ndera, ubwo agiye kugutwara, dore ibintu ari ubu imiti warayimaze wa? Narakubwiye ngo nzagukorana. Wowe iyi moto tutayiteza cyabonana. Nawe uzajya utwara abo muhanda Banza nyine umisome cyangwa hariya. mugenda, ariko nimugerayo amahoro. Ariko ubwo ugiye kugenda wumva uri seri? Torovizeri narazigurishije hariya, nari nabyibaye. Wanigize torovizeri zawe. Nta nimugerayo. Munyonzi, munyonzi. Ubundi waye mu mutwe. Ndabona uri mu kazi. Waye mu mutwe. Mbese ubwo ubundi urabona ari tega ngo utware, niba ntabwo niba kugenda byakunaniye. Niba gutwara byakunaniye, jya aho ngo utware. Banza unyishyure. Ntukirasa ubu ngubu ngejejeyo maze no kuntura hasi. Kandi sha wa mugabo banza ufite ikibazo. Amafaranga yawe ntayo nkeneye. Ubanza no kuntura hasi ugera nuko byakemura muginga. Iri gange twata turigabana. Wowe uritora warangiza ngo uze gutwara, warangiza ukanura hasi. Abantu batwaye igare gutya babanywa. Mwajye mubasha mwajye muze mubashe gutwara. Ubu uritoye ngo ugiye gutwara. Moto twari umuntu genda uramuta. Genda gutwara. Erega n'ubundi sinari kubu. Kanigendere n'ubundi n'amaguru. Oya, kino kigabo kigenda Tukabwira bwira. kizunguza. Ega nawe uba wakanyweye. Waje nakwitwarira mani. Nababonye ibyo mukora, nababonye. Nakubwiye ngo ntujyane n'umuntu uri kunywa akantu, urabyanga. Kiriya kigabo Wowe uraba kiragenda kizunguza aho cyanyweye nyinshi kundenza. Hafi ni wowe wanyweye ibintu by'imvange. Ubu uri mu batware. Turabe umusangirangendo. Ugiriye mu rugo ukigira kwijyanira. Oya. Kureba n'ubundi wakamenetse. Uriya. Wakwigira mu rugo. Moto wajyanye? Akira twigendera. Denezo. Ngiye mu itunda. Denezo, akira, akira, akira. Nitunda. Nangahe? Akira sha, akira sha. Wenda bize, wenda bize ukuntu. Igihumbi cyawe ni menshi. Uratwarwa n'umuntu urimo yihagarika. Undi se ari umugenzi, ari umuntu. Mukobwa nawe mutware. Ubwenge. Kiriya ni ikigoryi kiri kuvugira kuri phone. Twaragiye none se. Gukanda, gukanda itunda, ndaguca desi. Magana yonyine. Yonyine. Akira nanjye ndaguca 700, 700. Kitakuma se. Uyu ni umuvinyu, ba ntibicare 200. Reka buriya ibyuma. Uyu ni umuvinyu. Utwaye ntabwo ari sawa. Bayita ve, bayita akave. Akave. Batakumvise. Yose ari Ve. Gusa ngaho ngo ni moto, ngo ni ibyuma, ngo ni ibyuma by'abazungu. Akave. Wayumvise ngo ni moteri, moteri se yakora kurenza rigare? Mugiye kugenda mu Tugiye kunywa kave. Sawa. Tugiye kunywa kave mu itunda, motari we. Mugereyo amahoro niba mugerayo. Noneho umunyonzi amaguru yaragiye mu birere. Mana yanjye, niba muri bugereyo simbizi. Sisa, akira mutware, kera mwitwarire twigende, tugende. I Remera kwa Denizoro urahagera? Akira tugende. Tugendere. Hariya Gutwara neza. Ni icyabiri cyonyine. Turi kugwamo. Ko ndeba ufite ibiro byinshi ra, ko ndeba ufite ibiro byinshi. Wihute, wihute, habaye akabazo. Ngaho nyegera aho gato, egera imbere. Mota ni ahangaha, ariko ntimukagora abantu. Nyegera ariko ujya uza gutya. Dore nahegeye. Uko nguko sasa rero. Umumotari by'iki Reka gihe. nze mpindure rétroviseur, ngende tugenda tuganira uri kundeba. Sawa. Utware neza utangiye kugwa kumwe. Motari, motari se nawe yabonye umugenzi, none karabaye. Sinzi ko nzamuryana amata, nkamuryana inyenyeri, none yagiye. Sha, n'ubundi yari uwanjye uriya muntu yatwaye, ariko nta kundi. Ndabona icyapa twongeye tugihurira. None se nawe wabonye umugenzi noneho? Noneho se kandi ubonye uwahehe? Ubonye uwahehe se kandi? Wumva. Cyangwa ugiye kunyara? Erega wowe uzajya utwara bene bariya nyine, bariya nyine muba musangira, niba uzajya utwara. Wumva, ngiye ntwara abapiyarite wanjye. Ariko nanjye, ariko nubwo nagusetse kuva kare, ngo nanjye icyo cyuma nzakigeraho ryari? Wumva nyine bizagutwara imbaraga, bizagutwara imbaraga rwose. Amaye, cya cyuma wakimaze se? Ntakimaze. Noneho urabarambika, umva ko bavuga. Aya, ntabwo nakiburira. Ntabwo wakwiburira. Nsubize se ariko. Ese ndi kwibaza. Nyigira. Bigera nimugoroba utuye hasi nk'abangahe? Bangahe? Ni nk'icumi, ariko barayamba. Ariko noneho warabashije kumirwa kabisa, wera mu gitondo utwara unywa, nuko niko ubikora. Ntabwo ushobora kumara umunota na Ntabwo bizaguhera shumi. Nanjye ariko Ntabwo ibyo byaguhera. Nanjye ariko nibyo nahira gusa. Nibyo nahira gusa. Mbese ubu avenir yawe imeze itera? Uba uri gutekereza ukabona nyine ari ukunywa no gutwara gusa. Njyewe uzi ikintu nkora cyonyine se? Ni ugukorera kwimwe. Shajya kora, ntabwo byoroshye. Akira sister, akira. Sister. Twigendere, akira twigendere. Muraho neza? Uriya kare uriya afite uburwayi bwo mu mutwe. Mota, uri mu kazi cyangwa? Bayita stomachia. Ngende mu kazi. Ujya ahagana he? Mabuja. Igihe cy'imirongo. Mabuja. Kimironko. Ni make, yicara. Wowe kunyereka ibyo. Ndagira ngo mutware kuri uyu Ku musego. igare ritagira umusego, ku igare ryawe. Ariko Iyo byaba 10 wayatanga, ariko ukagenda gukina. Ndaguca Mota, twagiye Kimironko. Twigendere, yicara. Angahe yawe? 500 cyane. Ndaguca 200 yonyine. Ngayicaraho ni 1000. Ndaguca 100 ryonyine mabuja. Igiceri cy'ijana. Sha ntabwo njye ngenda n'igare pe, wihangane. Aya rega uyu nguyu abana bari mu kazi ubundi. Ngaho reba igare ry'uburyo rishaje n'iki n'iki. Reka twigende ariko wegere hino, wegera hino. Urumva? Iyo wegeye hino gutyo ukanyegera, urumva ibiro tuba turi kubishyira imbere kuri moto, urumva? Motari, reka amagambo mu gukata gutya ntari buze kugera ku buryo dushobora. Ntabwo nkunda umuntu unjagaraza. Urantwara ntabwo ntwara. Urambwira iki se? Ntabwo ahantu njyana wahumvise. Banza ufunge. Ahantu njyana mbwira mve kuri moto yawe niba udashoboye kuntwara. Funga kasike neza. None urumva harya witwa nta mota. Nyiveho nigende. Oya reka tugende. Genda rero vana amagambo. Ariko rero umbwiye akazi. Vana amagambo aho tugende winkerereza gene mfite ibyo. Urumva hari igihe abamotari basinzira kandi umugenzi yakaba agenda amuganiriza. Ndayivaho nigende. Okay reka tugende ntari yaje. None rero uri mu muhanda wenyine. Mama yake na mama kiriya cyana cyo kiramena. Wagira ngo ni metisi sha. Ibyawe n'ubundi naho bijya. Uriya ntabwo yari uwanjye. Ibyawe naho bijya iteka muragendana. Ete sha munyonzi. Kiriya mukomere cyane. Kiriya. Kemeze neza. Ko mbona umeze nk'ikibobose. Uyu ni umurizo. Kora ibyo uri gukora. Uri gutwara abagenzi. Ni makeya, ni makeya. Kubatwara. Uri umunyonzi se cyangwa ntabwo uri umunyonzi? Ndi umunyonzi. Nakubajije ngo uri umunyonzi uranyonga. Ndi umunyonzi wabugenewe. Bakabugenewe. Uranyonga. Ndanyonga. Nizere ko ariko ariko apana kunyonga abantu. Narigeze. Icyo nashaka kubaza rero. Nabonye umenyera ukajya ufata imikandara ufata guki. Itonde. Kiradusangira ariko. Nta kibazo komeza nta kibazo. Buri icyo nashaka kubaza nagira ngo ubaze iri gare uzi nimero yaryo. Iri gare? Iri gare ntabwo ari iryanjye. Wiritse nta n'ubuzi ni nimero y'igare aho riri. Ino nkwereka ahantu bashyira nimero y'igare. Dore nimero y'igare. Iri gare ni iry'uruganda si iryanjye. Okay, ubwo wowe ntabwo uzi nimero y'igare wakuye mu ruganda. Igare ni iry'uruganda si iryanjye. Okay, wa munyonzi we witwa nde? Witwa nde? Banyita Ibura baranzi. Ibura ufite ibyangombwa? Nakubajije nimero numva ntuyizi, ufite ibyangombwa by'igare? Niho. Dore hano, dore ngiyi nimero y'igare. None ntabwo wari uzi nimero y'igare wakuye mu ruganda. Yego. Yego. Nimero mbese uruganda nanjye bihuriye. Nabyo wambwiye ngo witwa Ibura. Igare ni iry'uruganda. Ino baranzi ko nitwa Ibura. Yego. Ahubwo reka mbe ngiye. Uretse si wasuzuguye se ugafata uko ubonye. None ndashaka kubaza. Erega iyo wisuzuguje baragusuzugura. Nta kibazo wivunika. Nyewe none ndashaka ibyangombwa by'igare. Ibyangombwa harya ibyangombwa by'igare. Cyangwa byaje. Ndashaka ibyangombwa by'igare. Ibyawe nzi igihe ndi bubikubaze. Ntabyo ngira. Waba uhagaze hano ndakubaza. Vaho mugabo. Wingora. Wingora. Kandi namye nkubaza nitonze. Okay. Ibyangombwa by'igare ntabwo. Okay, ntacyo nimero z'igare ndazifite. Ngaho nyereka ibyangombwa byawe. Ibyangombwa byawe. Irangamuntu. Ibyangombwa byanjye nakubajije irangamuntu. Nayo mfite. Nayo mfite. Si umugabo ukatumva. Ifatira ibi ngibi wari umunywa w'inywere. Ubundi gare uraza kuritora hehe? Uraza kuritora hariya dusanzwe tubika amagare. Ntabwo hazi hano hejuru ya Nyabugogo. Urahazi? Ubwo igare ryawe urikurikire cyangwa se uraza kurihatora aho nakubwiye. Reka uriya mugabo ntukagorane. Nta byangombwa, ntuzi nimero, iri gare ushobora kuba uniba. Oya ntabwo niba. Nta kuntu wahengeka bino bintu utiba. Ntabwo niba. Wansuzuguye ariko urabibona. Uraza kubibona ko njyewe ndi seriye kandi urabibona. Wanjye umva nyine. Umva tubiganire. Akira hano bafite amafaranga. Nta by'amafaranga, ntabwo ngiye ndya ruswa. Uri kubyumva? Iyi gare uraza kuritora aho nakubwiye. Nutaza kandi ugatinda. Iminsi yo, dore yo nguhaye. Iminsi 3. Uri kubyumva Ibura? Ukuntu wansuzuguye uzabibona.